Tuhuje nanone ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Uyu munsi rero ndacyari ku giti cyera amamesa. Kino giti gikora imiti myinshi myinshi cyane. Ubigenza gute rero muri iyi videwo? Ni iki ngiye kuvugaho? Ni iki kigiye kudufasha? Murabona nko ku bantu bafite uburwayi bwo mu mutwe, ariko atari ibintu by'iwabo batunze byo mu miryango. Kwa kundi wenda ushobora kugira ikibazo ukangirika nko mu bwonko, bikakuviramo kuba wagira iki kibazo mvuzeho, cyangwa se ari ikindi kintu cyabiteye. Ariko mbisubiremo, atari ibintu abantu borora mu miryango yabo, noneho bikazagira umuntu umwe bifata bikamuhindura umusazi. Ntabwo ari we mvuga, oya. Ndavuga bya bindi nyine wisanzemo, cyangwa se akaba ari nk'umuntu waguhemukiye w'ahandi. Pana nyabuneka ibyo mu miryango. Ubigenza ute rero? Uragenda ku giti cyera amamesa. Iyo uwo murwayi wawe agifite akantu ka kenge, ushobora kumubwira akakizenguruka inshuro zirindwi. Agifite nyine, urabona hari ukuntu uba urwaye ufite iki kibazo, noneho ukaba ufitemo n'ubwenge, hahandi nyine bitararenga ku buryo unata imiryango ukagenda, hahandi nawe uvuga uti uwambabarira cyangwa se icyampa ikintu cyamvura nashima Imana. Ahangaho ugifite akenge, nawe ubizi neza ko ufite ikibazo. Uyu rero niwe mvuga. Ubwo wakugiriye neza cyangwa se abyumvise, yazenguruka cya giti inshuro zirindwi. Iyo amaze kukizenguruka rero, ntabwo ari nyiri ukugira umurwayi, ntabwo ari umurwaza ugenda ngo ahamuzengurukire, cyangwa se ubonye ari ibintu bigize ushobora no kumwizerera, wenda byashoboka. Simbizi, biterwa no kwizera abantu dufite burya, cyane ko ushobora no gusengera umuntu uri ahantu kure, kandi isengesho rigakora nk'irya uwo muri kumwe. Biterwa n'imyizerere rero y'umuntu. Hanyuma iyo igikorwa cyo kuzenguruka inshuro zirindwi kirangiye, ufata udushami two ku giti cy'amamesa, tuno duto nyine nk'uto mbereka ku mafoto ya video, warangiza ukadutabagura utwo dushami. Ushobora gufata dutatu cyangwa turindwi, noneho ukaducanira mu mazi ugashyiramo umunyu. Ntabwo ushyiramo mwinshi, ariko ushyiramo umunyu ukoze, ku buryo iyo ukojejemo urutoki ukarigata uba wumva ko umunyu koko ukoze, uba wumva ko aho hantu harimo umunyu. None wa murwayi wawe uyu navuga ni umutobe n'iki, aya mazi ukayamuha akayanywa iminsi irindwi. Nshuti yanjye, hari ikiba kimaze kugabanuka pe, ubona ko hari impinduka. Ariko nk'uko nabivuze nkanabisubiramo, ntabwo ari bya bintu byo mu miryango, oya. Hanyuma rero utabona iki giti cy'amamesa cyera amamesa, ashobora kujya ahantu hari umugina munini munini wakuze, ugasa naho umera nk'umusozi munini ufatika, atari kano kagina gatoya k'ibimonyo, akawuzenguruka inshuro zirindwi ugasubira mu rugo. Iyo uwuzengurutse ukabona nta kiri kugabanuka nk'umurwaza we, ntibiri kugenda nk'uko ubishaka, wirenze indi minsi irindwi agasubirayo nyuma iminsi irindwi, nanone akawuzenguruka ni inshuro zirindwi awuzenguruka, ntabwo ari iminsi irindwi. Ajyayo rimwe akazenguruka inshuro zirindwi. Iyo ubona bitari kugenda uko umurwaza wowe ubishaka ku murwayi wawe, mwirenze iminsi irindwi, noneho akazasubirayo ku munsi wa munani akongera akahazenguruka. Ku batabona igiti cyera amamesa, bakoresha umugina munini w'ibimonyo, wa wundi nyine umwenda kureshya cyangwa unagusumbira, hari imigina iraboneka. Murumva ni ugushaka umuti, ni ukwigomwa nyine umuntu akanabaririza. Hanyuma rero kubw'ubuntu bw'Imana umurwayi wawe agenda yoroherwa. Ariko iyi mvange y'amashami yo ku giti cyera amamesa n'umunyu bikora umuti cyane. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Ni ukuvuga ngo aya mazi
ashobora kuyanywa mu gitondo cyangwa se nijoro agiye kuryama isaha iyo ari yo yose nta kibazo pana ku manywa ni mu gitondo izuba ritararasa na nijoro izuba ryarenze.